Uraza kunkundira rero nkorere mu ruhanga rw'uruhanika, maze nanjye umugisha nisubirire mu rwuri kureba ngabo nasize herera. Nuko umubyeyi rero urakoze kumpa ikamba gasa nk'amazi yako, ariko n'aka nakabonye numva nagakunze. Umugore arataka ati yuciye umugabo ni pu ntabwo ageragejwe akanya afite nuko nazatabarwa n'inka zishoka ngo n'imfura itari imfura abana b'abantu ngo ndabatamaza bukeye nivugana batatabarira bahumuriza ngo sinavukiye kuvusha ngo nduruzimiza ko gikoze impangatari ry'abandazi umuhungahunga nesha batatabarira bahumuriza ngo sinavukiye kuvusha. Nuko umubyeyi rero aza kumundura iryo joro jimwe mvuye mu rurambo rwawe bambajije ngo uwo mukobwa wa dayi twamufata dute, nanjye nabashubije nti tuzamurinda shida ahubwo tumuhate nyine, kandi ngo tuzamurinda inkokora ahubwo tumuhate inkoko. Ubwo rero nimba nawe nakoze nabi wanyuzamo ebyiri, ariko nimba nakoze neza ukamara kuri iyi nkuru ukayimbera umugisha n'inzara zitazabura burenge. Umubyeyi uraza kunkundira nkorere nawe muri uruhanga urushyi urushyi uraza kunkundira unanyuze umugisha utirika icyaka utaza kugera imbere nka urakoze urakabyara. Ariko umubyeyi none n'ungumaye none n'umusore gikwerereza mfite ibitugu hasi no hejuru ndabyitse ikimenyimenyi cya Chris Muganda amaguru akareta kandi nigirikiyeho n'akane nakabonye numva nagakunze ndavuga ati nkajyanye nta kibazo. Ubwo rero umubyeyi byose niho byaganaga, bamwe batanze impano zabo mu butumwa bugufi, abandi bazitanga kuri mobile money, nanjye muraza kunkunda yiriza impano yanjye abageni bacu hari icyo bitwaye.